ahandi ni mu kagari ka Munini kare ka Ruhango mu murenge wa Ruhango aha rero tugiye kurebera hamwe ubworozi bw'inkwavu muhaye ikaze twinjire mu kiraro cy'inkwavu iki kiraro ni cyamanira kiza Eric aha ni rwagati mu kiraro cy'inkwavu nakazi rumwe mu rubyiruko rushaka gukeka ko kagoye cyangwa se urubyiruko rwinshi rudakunda gutekereza kuva nkiri muto nakundaga korora cyane kuburyo mu rugo ntago higeze habura utuntu noroye je kuva nkiri umwe nkitangira secondaire na cyaga norora urabona imishwi imwe yo mu rubirizi ahenda nkatugura ari duke nkatuzana mu rugo nkatworora then zamara gukura nkazigurisha gutyo gutyo so nakundaga korora cyane utuntu kudusimba but nayo ntaragerageza aho inkwavu igihe kinini narazoroye igihe gito mpita njya ku ishuri kwiga muri boarding birahagarara nyine urumva nta wundi wari kuzitaho nige wabaga mbikunda mbijyamo byose so nyuma rero maze kurangiza kwiga ndavuga nti why not do kuba ntabikora as a business ntangira kubikora research nabitangiye mu 2014 ariko kubikora as a business natangiye muri 2016 Eric Manirakiza avuga ko muri iki kiraro ndimo nyine n'izi nkwavu zirimo nyine hari inkwavu zirenga 1900 izi nkwavu zishobora kumuha byibura amafaranga arenga 800 buri kwezi akayihemba nk'umukozi kugeza ubu dufite inkwavu zose hamwe n'izo dutanga z'icyororo n'izi nyama tubaze muri rusange ni 1900 kandi ubwo no kuvuga ngo buri kwezi haba hari ziri kuvuka stia buri kwezi haba hiyongera izindi 200 buri kwezi nubwo ubworozi bugaragara nk'aho bwamuteje imbere kandi ari n'ibintu byiza ari business ikomeye aracyahura n'imbogamizi zigiye zitandukanye zirimo ubuvuzi ndetse n'ibindi kuba nta ba veterinere bahari dufite babisobanukiwe nkuvuga ngo ushaka aba veterinere babizi babyumva neza nabo muri lab iyo niyo challenge ya mbere indi challenge nuko abantu benshi inkwavu bazi baratureba ukuntu ari twiza kumva ageze ubwoba bwo kururya ahitagira impuha akavuga ati icyo kiracyari ikibazo kuko abantu batubona nyine yakomeza tureba gusa ikindi nuko nanone ku myizerere inkwavu zijya kumera nk'ingurube ukuntu hari abantu bafite imyizerere badashobora kurya inkwavu Eric Manirakiza aragira inama urubyiruko rutandukanye kugira ngo narwo rutinyuke rukore ubucuruzi butandukanye ariko kandi batinyuke n'ubucuruzi bujyanye no korora cyane cyane inkwavu nibareke kumva ko akazi kari mu biro gusa rana urubyiruko n'iki gihe twitwaje cyane ibura ry'akazi ariko ikibazo ako kutuvuga kabuze kari specific na akazi kamwe tuba turi kuganishaho mu biro ako wagiye gusaba bakaguhereza but what about that ko twishyiriyeho Fiston Felix Abineza ndi mu kiraro cy'inkwavu ku Munini mu Ruhango mu majyepfo y'igihugu ku bwa Royal TV